turakwishimiye uyu ni umuryango mugari wa RBA nitwe twabahagarariye turakorana na Clovis muri KC2 ni sheni y'urubyiruko ariko ni umuntu mwiza nk'uko gogo yabikubwiye turamugushimiye hawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye umwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama aya ni amagambo y'ukuri kw'imana amen Zaburi nshya gane 19 murongo wa 14 aravuga ngo imirima n'amatungo umuntu abiragwa cyangwa bihabwa n'ababyeyi ngo ari kumufasha mwiza umufasha witoro umuntu muhabwa n'Imana wagira ngo wibutse bagende bacu provisi ubonye umufasha uhawe n'Imana kandi na makline nawe abonye umutware ahawe n'Imana ibi byose byaturutse mu masengesho ntabwo tugira ngo dutinde turagira ngo mu minota dusigaranye tubasabe bahaguruke twemerere muhaguruke dusome ijambo ry'Imana mu Efeso ibice bitanu murongo wa 22 umutwe w'ayo magambo aravuga ngo uko abagabo n'abagore bakwiriye kumererana aya ni amagambo areba abo bageni bagiye gusezerana muri uyu mwanya
ariko natwe agira icyo twibutsa uko dukwiriye kumirirana mu ngo zacu ijambo ry'Imana kandi ratwibutsa kugira ngo uwaba yarataye umurongo cyangwa wari ugiye guta umurongo agaruke mu nzira neza mu mimerere ye n'uwo bashakanye no mu myifatire ye aranzwe ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we ni nawe mukiza waryo umurongo wa 25 aravuga ngo bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryongesha amazi n'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo urebe iryera ridafite inenge uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we abayikunda Imana itubirene mwakire neza ijambo ry'Imana uragira ngo winjire mu masezerano cyangwa se yegere indahiro muraza kwifashisha izo nyandiko ziri aho ngaho ndabanza kubaza provisi ko ni wewe imbere y'Imana ishobora byose izo umutima wawe imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu ndakubaza wowe akimana Krovisi ko wemeye kubana n'uyu Kangabe Macrine ngo akubere umugore mushyingiranywe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse ujyana itorero rye ryera nibo byemeye urambura ikiganza cy'iburyo uvuge ngo ndabyemeye imbere y'Imana n'itorero ryayo buretse ninde abye aha amashyi menshi rero tugiye kubaza Kangabe Macrine nawe ubwo niyumva izi ndahiro turimo dusoma n'abazemeye nawe aribuze kurambura ikiganza cy'iburyo hanyuma avuga ati ndabyemeye tubone gukomeza imbere y'Imana ishobora byose izi umutima wawe imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu ndakubaza we Kangabe Macrine ko wemeye kubana n'uyu Akimana Krovisi ngo akubere umugabo mushyingiranywe mu itorero uzabana nawe mu rukundo umugandukira ukurikije itegeko ry'Imana haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima mubyaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene uzakomeza kumubera umwizerwa udatejutse ku nshingano zawe muzabana karamata kugeza ko muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kugirana itorero rye ryera niba ubyemeye nawe urambura ikiganza uvuga uti ndabyemeye amashyi menshi ku Mana yacu noneho rero turagira ngo mbere yuko binjira muri izi ndahiro neza muhindukire murebane ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi tunezerwe twishimye tuhimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye umwenda w'igitare mwiza niwo mirimo yo gukiranuka hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama ayo ni amagambo y'ukuri kw'imana amen noneho turagira ngo twumve indahiro nanone turahera ku mugabo ufashe iyo ndangururamajwi hanyuma urambure n'ubundi ikiganza cy'iburyo ariko usome n'iyo ndahiro nk'uko iri imbere yawe
yewe akimana profesi sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kubana na Kangabe Macrine ngo ambere umugore dushyingiranwe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene nzakomeza kumwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye tuzabana karamata kugeza dutandukanijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye leka twumve Macrine na wamwishyure jewe Kangabe Macrine sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kubana na Kimana Province ngo mbere umugabo dushyingiranwe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamugandukira haba mu mubabaro cyangwa mu munezero arwaye cyangwa ari muzima tubyaye cyangwa tutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene nzakomeza kumwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye tuzabana karamata kugeza ubwo dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye mwongera Imana amashyi menshi cyane muyivugirize n'impundu barakoze cyane Imana ibamugisha tubashimiye kubw'indahiro kubuyemo amasezerano yuko bagiye kubana n'uko bagiye gufatanya mu buzima bwabo bwa buri munsi kugeza batandukanijwe n'urupfu cyangwa umwami Yesu Kristo agaruze kujyana itorero rye ryera nyuma bagira ngo turebe niba hari impeta bitwaje Urakoze bagira ngo tubanze turebe uburyo izi mpeta zikozemo impeta ni nyinshi zifite n'ibisobanuro byinshi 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 ariko igisobanuro cy'izi mpeta dufite aba bageni bacu bagiye kwambikana reka tubabwire nibuze amagambo atanu tubibutse impeta ni ikimenyetso cyuko ukunda mugiranye amasezerano nk'umurungu bahuza murungu bahuza ibyo mugizwe wayere bavuga ngo ni pingo la uzima burero mugiye guhambiranywa mu byikoreye bivuye mu mitima yanyu nta gutandukana rero byabo ngubu bagezweho bakunda ugira kabiri impeta n'ikimenyetso cyuwashyingiwe gikirisitu nta handi zime tuzazisanga kiretse abashyingiranywe imbere y'Imana yo mu ijuru cya gatatu impeta n'ikimenyetso cy'urukundo utagira iherezo nta tandukaniro rihari ntaho iyi mpeta ihuriye ntaho wabona bivuze ngo urukundo rwabo no kubana kwabo ni ibitagira iherezo icya kane impeta n'ikimenyetso cy'uko ubonye uwo wari warabuze
nibwira ko bose provinsi abonye uwo yari yarabuze makrina nawe abonye uwo yari yarabuze hanyuma icya gatanu imita n'ikimenyetso cyerekana uwuhaye ubutware mu butware bwawe cyangwa se mu byawe byose turagira ngo rero tubafashe byorohe batavunitse utwaje kubafasha aho reka dusabe pare na marene babe hafi babafashe kugira ngo babone uko wambikana impeta ariko basoma n'amagambo yanditse munsi y'iyo ndahiro bamaze kurahirana n'ubundi turahera kuri Clovisi yambika impeta y'ubudatana umukunzi we njyewe Clovisi Akimana mwambitse impeta y'urukundo ngusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye katwumve na Makrine nawe njyewe Kangabe Makrine wambitse impeta y'urukundo gusezeranya ko nkweguriye ibyanjye byose kugeza dutandukanyijwe n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse kujyana itorero rye kasabe mushumba mutabazi atuyobore mu gusengera usabe umugisha kandi sabe ababyeyi n'itorero mwese mu gijuru bafatanyirize hamwe gusengera abana kugira ngo umugisha w'Imana ubazeho mana yacu mana ishobora byose mana nziza turagushimiye cyane turagushimiye turagushimiye muri aha muri uru rusengero rwera muri paruwasi ya Remera itorero rya Pentecote y'u Rwanda ADEPR tuzamuye ibiganza byacu tugushimira kubw'uyu munsi mwiza waturemeye tugushimiye kuba duhaye aba bana mwami Clovisse nk'impano nziza munsi avuka habaye ibyishimo byinshi kandi habaye impundu mu muryango turagushimiye kubwa Makrine mwami umuduha habaye impundu zikomeye kandi mwami aba bana baje mu nzu yawe barambikwaho ibiganza basabirwa n'abakozi b'Imana by'umugisha bakurira mu buntu bwawe bakurira mu rukundo rwawe bakurira mu mbaraga zisumba byose turagushimiye mwami waduhaye nk'impano batubereye umugisha uyu munsi ni umunsi mwiza umunsi wabo kongera kandi kubana bagiye kubana nk'umugabo n'umugore kandi mwami muri bo havemo umugisha umugisha ku itorero umwigisha ku muryango umugisha ku gihugu uhabwa icyubahiro mwami turabasengeye rero tubarambitse ibiganza by'abatambyi ibiganza by'umugisha kugira ngo mwami urugo rwabo mu nshingano bavuye kubaha zikomeye ziremereye ubashoboze mwami kugira ngo bazazihagararemo neza kandi mu izina ryera rya Yesu Kristo uru rugo turarusengeye urugirire neza rwubakwe nawe Bibiliya irambwira ngo iyo utubatse abubatsi bubakira ubusa kandi utarinze abarinda barindira ubusa hano hanze mwami Imana yacu hariho byinshi birimo bigenda bisatira bisenya imiryango ibyo mu izina rya Yesu Kristo turabirinze ntibikigere n'umunsi n'umwe biza muri uyu muryango reka uyu muryango uzaba urukundo rwinshi kandi indahiro bavuye kurahira ni indahiro yo kujya mbere ntabwo ari indahiro yo gusubira inyuma nibakomere mu rugo buntu kandi mu izina rya Yesu Kristo ubaha urubyaro zabaye ihungu na kobwa bazarere baheke nabo banezerwe bishimire urugo rwabo waremeye umuryango kugira ngo abantu bawishimiremo reka nabo mwami bazishimire urugo rwabo
rwabo ikindi kigeretse kuri ibyo ubahe mwami zo gufasha umuryango zabahubukire ibiganza byabo bizatunga amafaranga bazatunga byinshi ibyo turabibasengeye mwami tibikaye ibiganza biba munsi ahubwo bizaba ibiganza biri hejuru bitanga tibikaba ibyo kwakira gusa bisabiriza ahubwo bizaba ibiganza biri hejuru bitanga urukundo rw'Imana ruza rubana nawe umunsi kundi umugisha mwami turabasabiye ugize neza data wera kukubahuje kandi neza y'Imana n'icubahiro cy'Imana bizabibaho umunsi kundi ndagushimiye mwami ugize neza kutwumvise ibiri tubyo tutabasabiye mwami nk'Imana umubyeyi ubareberera umunsi kundi ubahera ubuntu mu izina rya Yesu Kristo amen amen Bamavu tanga itabaza Mami wange morenaka Imana provisi abaye umugabo wa Kangabe Macrine kandi ko Kangabe Macrine abaye umugore wa Kimana provisi nuko Kimana yafatanije yakagira umuntu ugitandukanye dukoze mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera amen ngo kandi twaki pare na marene nabo bigira hafi bashyira umukono kuri aya masezerano mwaremo boye tera ndo ryubukwe Thank you.
bashyireho umukono. Hallelujah, hallelujah. Amen. Teka tukomere imana mashi. Amashi ni mara imana tujye tuyakoma dushimira imana ibyikoze kubwa Provisi na imakurini imani wa umu idisha ya tarichi mgamazi mgamazi diye musengira imani ilavikoze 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 hallelujah ya Provisi amaze kuwa umunumu papa umunumu gabo Provisi ananesi lewechana rimara seka imakurini safa safa bza gruwaratye Amina na jambi mani fukango lihere ati na jambi mani fukango lihere tukomitile yesa mashutu ya kome mesichane musumatamu kaze ano ajimera bajeni imakrine nawe tukene kumba maranga mutima umaze kuba umunu umu mama aba mama tumaze kukwachira esaba mama tukwa kwachiri imakrine tuka koma mashu mesichane tuka vuzimundu imundu tuzivuse tumwachire imana wahumudisha imani wahumudisha umuntu umu mama nyine tukeneye kumva ijwi ryawe bakiri aravuze ngo imana ishimwe imana ihabwe icyubahiro se umwami wa Yesu Kristo tugushimiye imirimo y'amaboko yawe tugushimiye ibikorwa byawe bitangaje tugushimiye uyu munsi mwiza waduhaye tugushimiye urugo rwiza wubatse rwa Provisi na Makrine tugushime umugisha uhaye uyu muryango ngaho gumya kubana natwe mu yindi mirimo iri imbere kandi twizeye ko ukomeza kubana natwe tukurangije gahunda zose ugende imbere yacu ugende n'inyuma yacu nk'uko wabikoreraga Abisirayeli kandi uko ndiko dukomeje kugushimira ubwo tuza kuba dusoza uyu muhango mwiza uwo witangiriye wubatse urugo rwiza wubatse ubwo tuza kuba tuzamara amashimwe ugejeje ku musozo wawe ngaho gendana natwe mu mirimo yose uha umugisha buri muntu wese waje muri iri teraniro uha umugisha uru rugo rushya uha umugisha imiryango yose ikomokaho kandi databuja ugumye kugira neza barumuna babo n'abandi bose bazagera ikirenge mu cyabo urakoze kuzabikora kwibahisha ducishijwe bugufi wowe nushirwa hejuru icyo bari n'ikoso n'ibi byawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo amen
Yes. Boneza batambuka babakoga bafanga baze gutabakira ubundi batambuke gusoma mu mukanya turaza kurikora mu kanya yego batambuke muri cyo cyubahiro cyabo batambuke muri cyo cyubahiro cyabo yes Yesu Kristo tugushimiye imirimo watangiye gukora ku munsi wejo ndetse n'imisi yayibanjirije tugushimiye n'uyu munsi imirimo yawe ikomeye wakoze turacyakwereka n'iyi mirimo yindi ikomeje muri ibirori byiza uduteguriye tugusabye umugisha kandi dusabye n'umugisha abafite uruhare rwose muri ibirori niyo mpamvu dusengeye ibyicaro twicayemo kugira ngo ubihe umugisha kandi dusengeye n'ibiribwa n'ibinyobwa biri mu cyicaro ndetse n'indi mirimo yose iza gukorwa kugira ngo nayo ihe umugisha ngwino abandi natwe ukomeze kuduha ibirori byiza bikunejeje tubisabye twizeye mu izina rya Yesu amen
arakoze cyane muryango wacu kandi muryango inshuti ndetse n'abavandimwe mwabonye ko twagize abashyitsi nari maze kwivuga umubyeyi wacu nari nize ngo muvunyeho be pasiteri Karangwa waje adusanga ibiza kuba byiza cyane b'abakobwa bacu abanyagikari baraza kwigira hafi mu mutsinzi cy'icyaka ntabwo kijya gipfa ahubwo icyaka ni nk'icyatsi gihari nacyo kirushaho gushaka ariko natwe turikwije nari ndize rero ngo umuvunyeho be muze kumubwira isango bigire hafi aha ngaha ubwo muza kuba muhobera nanjye ndagukiza urukoma Thank you.
abagize imana wazabyaye ntabwo bashaka kumugenda umugisha tumukomera amashyi yarakoze cyane Yeah.
cyane bande barakoze cyane murakoze cyane mukomeze kugenda muryoherwa abagenye kaminyige bemugumya aha aha gitaramo n'ubundi kirakomeje bande yindi mwegera ibyuma harara abandi barimbyi begera ibyuma ego ndirimbo ndabikubwira yawe wowe na Clovis mwese turabakunda cyane and I'm so happy for you guys thank you for making her happy thank you for being with her I think I'm very happy for both of you Candy I hope this new journey is great for the both of you and all my heart and prayers to you guys and I'll always be here. So this song is for you guys, especially you. Thank you.
katwongere tumukomere amashyi menshi cyane umuhobere uko rwose menye ko ari bwo ugumenye yuko noneho Krovisi uzajya umucaho cyane ukamusaba uburenganzira kandi ubu ngubu ntugire ngo biroroshye aha bande mukomeza kudutaramira biba byiza cyane abantu begera ameza babayobora kugira ngo bajye ku meza kandi ukomeza kudutaramira biba byiza cyane Oh
shenje mama tata mama we wo kwa we ni no hi horeze nyabusa nishirira gahinda barakoze cyane barakoze cyane na horanzi wanyu Wambona uga tenga tenga Urukunda nari nagukunze Urukunda nari nagukunze Ancho nurugereranya Ancho nurugereranya Mino hango
amashyi cyane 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 mwakoze cyane Yes, mubegera. Murakoze cyane. Murakoze cyane, Clovis. Tugakwishimiye, uyu ni umuryango mugari wa RBA. Nitwe twabahagarariye. Clovis ni umukorege, ni umuvandimwe wacu. Turamushimiye Macri. Akunda akazi, aritanga, he's very innovative. Mbese tujye tuvuga ngo ni umukozi w'umwaka. Reka rero tubifurize kugira muzagire urugo ruhire, Imana izabubakire, Imana izabahe hafi. Yajyaga yubahiriza byose byose ari wenyine, twizeye ko azabyubahiriza kurushaho. Imana ibahe umugisha kandi ibarinde. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Twakire itabaza famili. Itabaza famili bihuta. Murakoze. Tumubarire muze twe twibagiwe. Ubu ni boss wacu ariko by'umwihariko turakorana na Clovis muri KC2, ni sheni y'urubyiruko ariko ni umuntu mwiza nk'uko ngo yabitubwiye, turamugushimiye. Ni intwari, nanjye kuvuga ngo ni umusore, ubu yabaye umugabo, umugabo w'intwari, aritanga, afasha abantu, agira umutima mwiza muri rusange. Turamugushimiye kandi ntimuzabona n'umwanya yasigaye kuzana ku kazi kwaza kudusuhuza. Urugo ruhire, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Baba iyo foto y'urwibutso mwese mujyemo, biremera biremera. Ubundi twakira itabaza famili. Murakoze. Tunejejwe cyane no gushima Imana bw'aba bageni bombi. Dufitanye amateka barabizi, ariko Imana isoje icyo yari yarabuze. Nicyo kiduteye cyane gushima. Rero nk'umuryango natwe tubifurije urugo ruhire, muzabyare, mwororoke, kandi imigisha yose ikomoka ku Uwiteka tuyibaturiyeho nk'umuryango. Murakoze. Murakoze cyane. Twakiriye MOTS, MTS, abasisa b'abakirini. Hari ukuntu bamwe abintu nyine muri rwa rurimi rwanyu rw'iki gihe twebwe dukoze bikatugora, ariko ntacyo barumuna ndetse n'abakuru ubwo ngubwo niko mbyumva. Ba makirine, mwigire hafi, mwigire hafi, mutange impano. Famiye Akagezi namwe mwitegura. Famiye Akagezi mwitegura. Murakoze cyane. Famiye Akagezi barahari. Abantu mwese mwegera impano zanyu muri buze gutanga, ntizive kure kuko twabiteguje ko turi kuzitanga. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane bavandimwe Amakiri. Famiye Akagezi, murakoze cyane. Famiye Akagezi batanga impano. Amena. Famiye Akagezi gushimira Imana kuva Korovisi. Korovisi njyewe ufata nk'undi muntu ukomeye kuri njyewe, murumuna wanjye, mukuru wanjye, hamwe n'aba babyeyi tuba abana. Hari abandi benshi batabonetse, dushimira Imana kandi abantu bose batubaye ubukwe kuva Korovisi na Imakuru. Imana ibahe umugisha.
murakoze cyane. Reka twakire Bride Choir yaririmbanye na Macrine. Bride Choir bayihagarariye bari hano bigire hasi baririmbanye na Macrine. Murakoze cyane, murakoze.